Anyu byagenze gute uyu munsi etape yagoranye mwabibonye nkanje gahunda yanjye kwa ru gufata amayebyiri uyu munsi kwa ru kugumana na sprinter mfite amanota menshi ndetse ngafata na grimper nari nagerageza ibishoboka gushaka break y'abirampera ariko mbere ya grimper ya mbere nkimara kuyijyanza kugira ikibazo cya pan ndatabakesha kumpindura igare ijante bita bisaba ko iproteza urumva ntago nagomba kongera gukora break yango binkundira ubwo nagumye mu iprota mu byukuri yari competition ikomeye cyane cyane hamanuka habayemo crash nyinshi byari bigoye ariko ntekereza ibyo twakoze byari biriya kandi gahunda iracyari ndende gahunda ni ihe none nyuma yo kuba etape ya rusizi turacyafite abakinnyi bari hafi nka Mani Zaba Eric Mugisha Moise wa Java Innovatic ku ruhande rw'abanyarwanda baracyari hafi ntekereza ko gahunda irahari kuko isiganwa rirahinduka byanze ko murabona ko Mayijoni nayo iri kugenda ihindagurika bivuze ngo biracyashoboka ni ku munsi w'ejo icyo abanyarwanda bakwizera bagomba guhora batwizeye kuko ntago kutatwizera n'ubundi ari byo byatangiye igisubizo kubera ko turi guhatana nk'uko n'abandi bari guhatana tubwire no plan yo ku munsi w'ejo etape kwa Karongi sasoriza irwa kuni etape imeze gute kuri mwe mwiteguye gute ku ruhande rwanjye nka ekipi cya mbere ni ukugumanya inyuma yo byaba ngombwa nkakomeza gushaka n'iyindi kugira nongere ndetse no kugira mfashe bagenzi banjye bari hafi turebe ko twatwara etape ku munsi w'ejo n'ibidukunda sasa murakoze cyane.